Impamvu nyine yatumye yahukana, umugabo yaramugerageje pe. Yaramugerageje. None ibigeragezo yanyuzemo, ko atigeze aza ngo abinganirize nka se, cyangwa ngo abikubwire ngo uze ubimbwire, ahubwo nkabona umuntu araje araturamye, ndiriye ibijumba, ndiriye ibitoki gusa, akarya umudirigi akawuzuza, byarangira akuzana tuwarete yanjye kandi naramushyingiye, nta n'isoni. Ariko wibuke ko umwana niyo twamushyingira inshuro zirenze imwe cyangwa eshatu. Masoni, Mama Sonia, ese Mama Sonia yagiye hera? Niko Mama Soni, ariko se nk'ubu ngubu koko ibintu by'abagore koko sha, ubu muri iki gitondo agiye he koko? Kamuhamagare kuri telefone. Alo, alo, alo! Se Mama Sonia akatanyitaba, arimo aramfata akanaceceka. Alo! Sha. Aha, reka nongere muhamagare. Ah, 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 icyaka kiranyishe. Alo! Alo? Waramutse ute, Mama Soni? Muraho neza, Papa Soni. Ese ubu ngubu koko uba wankoreye ibiki koko? Papa Sonia, na Ntabwo nari naraye nkubwiye yuko mu gitondo mfite ikibazo dushaka ko tuganiraho? Kandi nabyutse ngenda kubera ko hari itsinda nari ngiyemo. Ariko ayo matsinda, ni gute itsinda riruta umugabo? Ariko se mugabo wanjye nkunda, uyobewe ko itsinda naryo ridukuramo mitiweli z'abana? Oya, kubera iki utigeze umpakanira igihe twaganiraga nkakubwira ngo mu gitondo agukeneye? Kuki utigeze umbwira yuko ufite ayo matsinda yawe, ayo matsinda, amatsinda, amatsinda mu rugo, amatsinda aruta abana? Mugabo mwiza, mugabo nkunda, wihangane kandi umbabarire, byanciyeho, nihugiyeho, ariko buriya ndaza kukubwira impamvu yabiteye. Rero jyewe mfite gahunda zihuta, ntabwo ndi bwirirwe aha ngaha. Nta hari ikintu nshaka ko tuganiraho, hari ikintu nshaka ko tuganiraho kugira ngo Niki se kandi, mugabo mwiza? Umva rero nkubwire. Yego. Jyewe sinzi impamvu ibintu maze igihe mbona muri runo rugo, sinzi niba wowe utabibona. Ni biki? Umva, umukobwa wawe Sonia ntumubona hano? Umukobwa wanjye Sonia, akose Papa Soni, uyobewe ko uko umubona nanjye ariko mubona? Umubonaho iki? Yaratashye. Yagize ate? Yaratashye. Ariko abagore mwese mutekereza kimwe. Mu rugo mfite abagore bangahe? None se uyobewe ko uriya ari umwana Nashatse wacu? abagore bangahe? Mbese umwana wacu tumujugunye? Ntabwo namushyingiye. Kumushyingira, ariko se ko njye Nta munani we yabonye. Papa Sonia. Oya we, ntabwo umva, ntabwo ndimo kubyumva. Gabanya uburakari, mugabo wanjye. Umunani we sinawumuhaye. Gabanya uburakari. Ngo yagize ate? Yaratashye. Kwande? Mu rugo kwa se na nyina. Umva, reka mbanze nkubwire. Ndumva ibyawe n'umukobwa wawe mwese muri bamwe. None? Inyana ni iya mweru koko, inyana ni iya mweru, nta wundi ubugoryi bukomoraho, ni wowe. Ni Ushatse wowe kuvuga ko akomoraho ndi ubugoryi. Papa Soni? Urumva utarimo kumurengera? Papa Sonia. Umva, wibuka ibintu namutanze ejo bundi mushyingira? Ariko se uriya ko ari umwana wacu twagombaga Umuki? kumushyingira, ni umwana wacu. Ni Kadete se? Umwana wacu ni Kadete? Oya, ariko None? Papa Soni, nawe shyira mu gaciro. Naramushyingiye. Niba umwana avuze ngo ndatashye. Ariko ataha gute? Jye wowe kudataha hari igihe tutagirana ibibazo. Erega reka nkubwire. Impamvu ntataha si uko Wihuriye na marayika mbese, wihuriye na si marayika. uko nanjye ntataha. Wihuriye na Ahubwo marayika. ikibazo, abantu rega bagira imitima Oya. itandukanye. Wihuriye na marayika. Ariko se waretse nkabanza nkavuga, Ni mugabo gute? Reka wanjye? nkubaze. Abandi bakobwa ko iyo bagiye gushaka baganirizwa na ba nyirasenge, bakaganirizwa na ba nyina, ubwo nkawe ni ibiki waganirije umukobwa wawe? Umukobwa wanjye rero naramuganirije. Wamuganirije Ariko ibiki? wibuke ko n'abagabo badashobotse. Kandi wibuke ko umugabo ari umwana w'undi, si umugabo bareranywe ngo amenye uko amwitwaraho. Wowe twarareranywe ko Ariko se nkwihanganira, ariko se ugira ko ngo nkwihanganira, Papa Sonia, ko nkwihanganira. Ingo zose ntabwo zihira abantu icyarimwe. None Umukobwa wanjye Sonia uyu ni mukobwa umuvugaho iki? Umukobwa wacu Sonia ntabwo rwamuhiriye, ariko ntabwo bisobanuye ko twamwiruka. Ariko wibuka yuko ibi bintu nituta, ese ubundi yigeze akubwira impamvu yatumye ataha yahukana? Impamvu nyine yatumye yahukana, umugabo yaramugerageje pe. Yaramugerageje. None ibigeragezo yanyuzemo ko atigeze aza ngo abinganirize nka se, cyangwa ngo abikubwire ngo uze ubimbwire, ahubwo nkabona umuntu araje araturamye, ndiriye ibijumba, ndiriye ibitoki gusa, akarya umudiryi akawuzuza, byarangira akuzana tuwarete yanjye kandi naramushyingiye, nta n'isoni. Ariko wibuke ko umwana niyo twamushyingira inshuro zirenze imwe cyangwa eshatu, ntabwo bisobanuye ko uwo mwana. Ariko mama Sonia, uzi ko ahangaha i Kigali mpicajwe n'umukobwa wawe Sonia? Ejo bundi mu gihe uriya mu diaspora azakansubiza mu cyaro cy'i Musanze, bizagenda bite? Ariko mugabo wanjye, kubona ndi gahinga, waretse naza tukicarana n'umwana wacu tukamuganiriza. Erega ni wowe se yanagufungukira akabasha no kukumva. Nk'ubu ngubu umufashe mukicarana mukaganira mu ibanga byakoroha, ariko njye namenya muganiriza iki wa mugabo we? Aha ishakira mu ntibariza amoko kuko rwose sha, aho umutindi yanitse ntiriva pe, aho umutindi yanitse ntiriva. Ubu ngubu yaba ari undi ufatika, ubu ngubu biba bimeze neza. Aho ngo ariko Mana, abana bo mu batindi we! Ubundi se wowe aho ngaho urimo urakora iki? Ubu ntimurarangiza amatsinda? Ntabwo turarangiza itsinda, ariko ninza mu kanya nsange hari icyo wakoze byibuze ku mwana wacu.